Kagaragare ku kagari wigaragura ugaramye uganira na kagari wagaruye igare mu Bugarama mu masuso yisize amase mu masuso ngarashaka umusore usa na soso wamusamye mu masaya wa hasi. Gasimbuke musonga usome se gusiga sokura gukube utakuta iteke wo gutahira ageze wanjye. Boss, aka kamubera. Jesus is Lord. Si ko wa mugabo ufite icyo upfana na Ben Laden. We katumbuka. Ariko se muze urabaze. Ngo ndakubaza iki? Izi reba filime wampaye. Filime umuntu ashyira muri televiziyo akagira ngo ayikure imyotsi. Uyobe ko hari website nziza kandi yizewe wakora agasobanuye kazima ukagahereza abanyarwanda bakakugana ari benshi. Ni izihe se kandi? Jya kuri Google wandike mu www.agasobanuye.online uhereze abanyarwanda ibintu bizima. Ibyo gusa sha wewe bivuga ngo nye ntabwo ari agasobanuye gusa wasangaho n'amakuru y'ibyamamare, abahanzi, abakinnyi b'amafilimi n'abakinnyi ba football mu kirema nawe wabikora. Ahite njyaho. Uzi ko ari agasobanuye keza. Turashize none byata. Ka Karame. Karame. Karame nyine. Karamizwa kuko kakaka wakwiye ku nkoko irukarakare yikarakambije kuri karege w'ikarengera warengeye nyina nyiraminani wanyaye mu nyanya za nyamweru w'urweru wa pasi. Gapasi usimbuka busasu usubuke gusungura no mu ngunguru ngo tiko. Tino watoye n'umutahira Tomasi gutondagira ututubikana utwuya mu ntoryi wa watungo. Gatunga umutungo wa teta gateta na tonto bataye mu butayu Tokiyo Tottenham itera Atletico Congo yikarakaje ngira ashaka ruka kumukogara wa gare. Kagaragare ku kagari wigaragura ugaramye uganira na kagari wagaruye igare mu Bugarama mu masuso yisize amase mu masuso ngarashaka umusore usa na soso wamusamye mu masaya wa hasi. Gasimbuke musonga usome se gusiga sokura gukube kwitaka utakuta iteke wo gutahira ageze wanjye. Ubundi nkubaza kandi. Urambaza iki se? Kabazwa umwuzukuru wa Karimu wakuruye Karuma karira turubanda mugira nabi koko. Isani ya kangahe? Ntabwo mbizi, hari isaha mbona na se. Wayibwirwa n'iki se w'abandi ku bwenge buke uburusha ikijumba cyo mu ntabire cyangwa inkotamiro bakandagira i Nyabugogo? Urajya ku ishuri cyangwa ntabwo ujyayo? Ndajyayo nta makaye nta gikapu cyangwa minerivare se. Gasengerere sohoka urwagwa rwuzuyemo utuzizi wa muzinga we. Ko twahize twandika ku makoma ntabwo twize. Ibyo byari bya kera sha wa gisaza uruba. It is smoke Igbo. God have mercy upon us. Oh my days, irú ọmọ wo wá rèé nítorí Ọlọ́run. Mo jẹ jìyà lórí àwọn ọmọ yìí o. Ntabwo bufite. Si kumeruka tuvugana ku bya minerivare n'amakaye ahamageze gute? Kuhagera se nicyo kibazo? None se ikibazo ni iki? Ikibazo nicyo uje kuhakora. Utambwira. Nakubwira iki sikwafe mwogoshera ngana. Make pe, na 5 turamwogosha. Gatanu na tontora wataye mu itongo watabye. 5000 kumwogosha umuntu ni ikibanza ari kugura kuri convention. Utangiye kubona ukazi. None se muratangahe babyeyi? Mina kuripa 500 utatora nk'itanu. 500 se nangahe noneho kose? Ni ibiceri 5 by'ijana. Things say they wise. Rata ntaguhende ngenda guha 1000 ntunyogoshe. Nata kogosha ngenda byikorera. None se papa urashaka ko wanyogosha iyihe nyoko? Bakogosha iyi. Umuntu bita Zinedine Zidane uramuzi? Ah, wa wundi wakubise matara z'umutwe mu gikombe cy'isi. Cyane shanu uwo ngo akanyogosho se yari afite urakazi. Shahara waba ukabije pe. Basi bashyireho nk'akambara. Rata akanyogosho mufite gapika ahangaha ni akahe? Boss, aka kamubera. Jesus is Lord. Si ko wa mugabo ufite icyo upfana na Ben Laden. Wese urashaka iyihe mwana we? Byibuze niba yanyogosha aka ngaka bashyiremo na kariya karongo. Uriyishyurira se rata iriya muyogoshera ngana. Ira ni 5 boss. Ndagwa ari kuyimushyiriho. The blood of Jesus. Si umuntu twari tugiye kogosha agiye. Katsinda mugaruzi. Kandi ugiye batakogoshe se? Nawe bayikogosha umbonyemo umugororwa se. Ndakugaruza ibuye butunda mu Rwanda, umere nk'ivoka bakandagire munsi y'umusambi. Kase ni intere ucuze imyaka yose mama yantwise, ni nataye wamutayeho umutere. Zishamwe abana mwasohotse nkabajyana ku ishuri mubona hadakeye. Mugire vuba. Mwihute se. Na murashaka kwiga mukiri abana. Sohoka. Use kandi urandeba ibiki? Ahubwo se wowe nta soni ufite? Sunize ko isa n'inyariye cyangwa urabona nikoreyeho ibikomeye. Ibyo uri gukina nabyo byose birenze n'ibyo ngibyo. Kandi se ni ibiki? Urabona se tugiye guhinga? Ntabwo mugiye guhinga nyine. Vuga ngo tugiye kwishurisha, ahubwo aho banyohereje urahazi. Cyane utangiye kuzanamo n'agasuzuguro papa we ngo sha. Ibyo bya sha simbyitaye, ahubwo ndi kukubaza aho banyohereje urahazi. Si mu Ruhango se? Mbese ndajyayo n'umutwe gusa? Ujya urajyanayo amakayi, ikaramu na minerval. Muri ibyo byose se dufite iki? Nimufite ikayi se? Ako papa wasetse uva gutanye n'ubwikayi imwe niyo twese tuzandikamo. Cyane nagize amahirwe y'abahereza wigo kimwe. Maze ajyana ku rupapuro rwa mbere, undi yandike ku rukurikiye. Ego ukene mwana wanjye buri kuvuna imirizo y'imbere. Nkunze ko tuzandika mu ikayi imwe nubwo nabyo bidashoboka. Tuzarara ku kise cya tuzogera mu kira. Ah, icyo kogeramo. Muzogere muri ino base ntizabahaza. Nshimye ko tuzagera mu ibasi imwe. Hanyuma se tuzaba turara he? Ah, icyo kuraraho cyo si ikibazo. Icyo ni ikintu natekerejeho kera nta keranyo kintu. Reka nari nzi ko muzajya ku ishuri. Mwaduhereza izo matera twigende. Izo matera. Urashize none. Mwe kamwe undi akandi. Data. Nabatekerejeho kera abana banjye. Umva viye, izi matera zitwa no kuryama hasi, tugende tugure amakayi twigendere. None se murazanze? Na gahunda usirimu muzajya muturyamaho mukaruhuka neza. Tapi utubonyemo abagororwa se ku buryo turaba kuri tapi? Wowe ngwino utugurire ibikoresho. Jesus Christ of Nazareth. Karibu kiriya. Amakayi nangahe? Urashaka amakayi? Ikayi imwe ya paje 200 ndi kugura 1000. 300. 300 biheruka ryari? Ibintu byose byaruriye, buri kintu gisigaye kigura make. Cyokoza ni imineke, nimba ariyo mushaka kugura ndayibahera make. Umuneke umwe nawo ni 200. Warapfuye, urashaka imineke usabye amakayi? None se ko muri gushaka ibintu bya make muragira ngo mbahereze amakayi amafaranga 300 kandi agura 1000 imwe? Mukeneye amakayi angahe? Njye nkeneye amakayi 15 udakenera ku ruhande. Ayo makayi ni menshi. Gusa amafaranga 1000 mfite, ayo makayi urumva yavamo? Muri ziya ko nigeze nyakoresha, nize primaire, niga gardienne, niga na seraye. Sinarengije amakayi 3. Ntabwo ndi barenze amakayi 3 nawe. Ega jya umenya ko ibya kera atari byo by'ubu. Ubundi se hari segonderi uvuzemo mu byo wize? Gatera mubaza ko ari kwa paje 16 ntitukibaho. Kasha ibyo ngibyo ntibikibaho. Abana basigaye bigana udukayi twiza twa registre n'izindi zitwa Yahoo n'izindi zishushanyije abahanzi ba Messi bande bose. Udukayi dutuma umwana atwigana akamenya ubwenge. Wivuga menshi, kuvuga menshi siko kuyamara. Ubwo siko n'ibitwa musana ntako gifite. Nuko ye, ahubwo se ninde muri iki gihe wakigira muri musana? Iyo byanditsemo se birasiba. Rati mategeze kuri angahe tuve mu magambo menshi. Ego komanda, uracyabaza ibya matera. Matera imwe igeze ku 200,000, Dodoma original. Zana ka ndi bitururi. Two bitururi. None se ubwo abana babiri bagakwirwa? Birakureba se? Rata nibaduhereza iyo nini. Aha si wumva ahubwo nshimye haryaga nibaduhereza. Mugiye muri Marriott Convention cyangwa se Serena? Rata ngo gatora nangahe? Akamatera kamwe gatoya, ako ko ntabwo gahenze, ni 20,000 byonyine kamwe. Bivuze ngo ari babiri ni 40,000. Ni 40,000 rwose. Bazahiga muri Nayiro. Urashize none. Iki kigabo kigira ubwengera. Nayo imise umwana yayiga byo yayiga nta makayi. Nkaho utaguriye abana bawe amakayi n'akazi kawe. Botike twaga duhahiraho ibintu bijyanye n'amakayira. Si umugabo katari. Ajye burari n'ikibazo mfite. Iyo ko nshimye nababoneye inifomu, ngo inifomu yirava. Yambaye ipantaro isa n'inifomu, uzashaka ishati nayo byenda gusa. Twasigaye ishati yonyine. Uramakaye. Aka kagabo kano kitwa Batima. Cyangwa nawe ni Kazungu. Kitwa Batima. Nyiriwe. Aho icyaho no kwicara muri botike unywa amabyeri. Fungacuza ni ikibugande ko tambuka uduhereza amakaye twigendere. Rebemo niba harimo n'inifomo yawe. Ko numvise ngo asigara amadolari, ahubwo se urayigondera? Ayigondera se afite iki? Ako ni umuganga, umuntu w'umuganga se yabura kugira amakaye? We nayazana amakaye yose mwifuza. Nubwo yabagura mu madolari ngenda abagurira abana. Mwebwe murashaka. None se urabona twaje kwifotoza aha ngaha? Uko bisa kose ushobora kuba mwaje guhaha, ni karibu nimuze nta kibazo. Umva sha, ntabwo ari ngombwa kwinjira muri butike, ntabwo watuzana hano hanze se, cyangwa se numvise ngo hajeho gahunda ya delivery. Delivery se bakadelivaringa n'amakaye? Rata amakaye ya make ufite naya. Aya make se yajemo gute ve kandi watubwiye ko utugurira aya menshi? Umaze iminsi ngaho utabona nyoko mu. Mama se niwe urayongera, ariko se ubundi mugani mama yagiye. Yagiye kwa mama. Nizere ariko ko yagiye kubasura. Ibyo ntabwo bikureba, rata ikaye nangahe? Ikaye imwe ya page 200 ni 1000. Registre nini ni 3000. Ubwo niba ufite gahunda ubaguriye nta kibazo. Kahenzera. Mufite imbaraga nabandikisha mu gikarani.